uryoha cyangwa uryohera uryoherwa ninde biterwa eh uryoherwa kurushonde bo umu nje nanje tujye tu ubaca umugani ngo utera uburezi arabwibanze rero nitukavuga abandi ko ntago tuzi ibyabo tujye tuvuga ibyacu jyewe iyo nkoze imibonano mpuzabitsina n'umuntu nshaka nkunda nkabijabije umufashe umufashe ni ukuvunira mwevi wavunira mwevi ni ukuvuga ngo rero ushobora njyewe njyewe njye ndaryoherwa cyane ndaryoherwa cyane ku buryo rwose nakwikundiye ebana rwose mba numva ari icyangombwa cy'ubutakakimuza ni ukakimuha ubuzima bwanjye nakwitanga nakwitanga ariko tukabikora mbo rero wenda aho ngereya ndi gukunda na gakeya kuko namenye icyo bita urukundo icyo ari cyo namenye iyo ukunze umuhungu cyane aguca amazi cyane cyane niyo umuhungu wewe wakunda umukobwa cyane ukabimwereka ukamwandikira ukamubwira ngo urare neza ngo wihute ngo rere aguca amazi nyine yumva ko agukeneye cyane ari umwana w'umusore ubwo rero bije ariyo kumufatisha ubwo nyine nzashaka umwanya nigire Musanze umuhate uko abana ndi umuhate nawe azagera rugo aseka bose nk'ubungubu mbwira nk'ikintu wakora umuhungu ukamufatisha ukavuga ati ngenda mufasha aguhaye umwanya umuhungu rero ukarara n'ahantu hamwe umuhungu cyane cyane umufatisha nubwo wenda nakunze bije bija umufatisha kumwereka ko gusambana atari ngombwa kuko nangira navuze ngo urukundo nyine rushobora kuba rwinshi cyangwa rukaba ruke rero rushobora kuba rwinshi gute rushobora kuba rwinshi njye narabugize biba rwinshi rurantaguka urugiriye nde ni kera narakundanaga uretse ubungubu ndimo nshaka utuntu tw'udukundo nyine tw'udusigazwa ariko narakundanye ndasara wa mwana ngo umugabo uryoha ngo ni ukuza iki ngo ntubigenje ate hari uburyo bwinshi umugabo ashobora kubikoramo nubwo yaba abizi ariko utamukunda ntabwo byashoboka akagukoresha ibintu byose yanakuguriye ya mwami rwose pe mwami ishimanye ariko ukumva wapi nyine urumva umuntu w'undi udakunda icyo agukora cyose si ntacyo ubona ko ari cyiza ariko n'igihe umuntu w'umukundana umukunda pe mwagera mu buriri akakubwira ati ukavuga ati ayayaya ngo ni ukuri ubona ari uruje ari urusore ni ukubona ari ikigabo ni isura gusa ugasanga eda hari abagore urumva bakunda biriya byo kumena amazi yego hari abakunda gusakinga gusakinga ni ukukonka mu gitsina nyine hari ibintu byinshi tubwire nk'ibintu bitatu wakorera umugore akishima umugabo umugabo wakorera umugore akishima umugabo hari abakunda ko umugore abajya hejuru ariko njye ntabwo mbikora oya hari ababikunda hari umugore nawe ukunda yuko bamena ayo mazi urumva nanjye natangiye nkubwira ngo rero ikintu kibashimisha muri biriya nka bitatu tuvuze ikintu gishimisha abagore kumukora ku mabere kumukora ku ibere kumushyira ururimi mu gutwi hari n'izindi karese nyinshi zishobora gutuma umugore yishima zirahari ariko hari n'igihe umugabo atazikora kandi mugakora sekise ikagenda neza gusa si baba bamanutse nk'amatungo biterwa n'uburyo mwiyumvana namo none se mwinywehe agacupa ibyo rero ntanye mpamuvite umugabo uryoha n'umeze gute ntabwo ndamenya ubwoko bwe umugabo uryoha ni umugabo mwishimanye mwishimanye wakuyeho kamera iyo nakuyeho kamera abakurikira firimediya rwanda rwose babyumve kamera nayikuyeho urabeshya nyine njye nyibwirira umugabo turi kuganira gutya urabeshya
Yes, reka nongere mu ikaso akomeje gukurikira Afrimedia Rwanda wakoze subscribe na turabikora nico kindi nako kanya. Yo uri kumva kuri microphone ni Sajo 250 cyangwa sonyite ikinyafrika original. Aha. Turagushimiye wakomeje kubana natwe aho uhereye hose amajyepfo amajyaruguru burengerazuba burasirazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali rwagati tutibagiye diaspora muri Rusange, Canada, America, Belgique, South Africa n'ahandi hose waba uhereye wo mu rurimi rw'ikinyarwanda. Ewana Imana iguha umugisha. Kwakiriye umubyeyi hano kuri kana imbaro umubyeyi n'imbaro umukobwa n'imbaro umugore n'ago bizi we araza kutwibwira ariko subugambere giye kuri kamera asanzwe amenyerewe muri social media nago mwarimo muzi kuri Afrimedia Rwanda. Yes, turakwakira kuri Afrimedia Rwanda. Mwakoze. Tangira ubwira kuri Afrimedia Rwanda. Okay, mazina yanjye nitwa Pelagie Niyongira. Niyongira Pelagie. Pelagie ni muntu ki? Bo Pelagie ni umuntu usanzwe nkunda gukina filme. Mfite umwana umwe. Ni umugabo rwose. Na mugabo ngira umuntu twamubyaranye nyine ni kwa kundi umuntu yisayibira. Hanyuma gire yavamo umusaruro. Nuko ngayo nguko. Ariko hari indi zina basanzwe kumenyera ko utangiye uvuga ngo witwa Pelagie. Yego. Murumva witwa Pelagie iryo zina bakuziho. Nakoze uryawo. Ariko hari izina bakuziho. Izina banjye muri filime nyina ndi nyirabusye mvanje. Nyirabusye mvanje. Mbonye ndi kuzisya cyane. Ese busye mvanje bijyanye n'iki? Ko ndari ikiganiro nabonye. Urumva? Kwa byakonoka. Urumva? Icyo kiganiro ni izina mvanje uzigusya cyangwa ari n'izina. Ikijyanye no gusya mvanje cyo rwose ndi umuhondo wa mbese. Niyo mpamvu erega izina ni ryo muntu. Njyewe undi mu kazi kanjye ka buri munsi ndateka. Rero ubwo yahise abisanisha no gusya mvanje. Ushobora kuba uzi guteka. Cyane. Ngo ujye utekera mu bari inkono ngo batekeramo. Icuramye amazi sameneka. Irebaheje amazi arameneka isa ko nzo kayikubita. Ya icyongo ni ikintu kigenda kireba hasi. Kidapfundikiye ntizi kizana amazi. Cyareba hejuru kikazana amazi. Mitoto cyame mvanje. Icyo ntekeramo nta ukizi. Ariko iyo nkono irahari utekeramo. Nkono irahari. Nkono irahari rwose. Uwariyeho ntabwo aherayo ubundi n'imbezeyo. Aherayo. Mwamwiyumviye ni nyirabusye mvanje kuva muri kwa byakonoka. Hari amakuru menshi tugufiteho. Yego. Okay. Dutangire urugendo rwa sinema rwinjiye mu gute. Okay, urugendo rwa sinema njyewe kubera ukuntu kera nari umuntu ukunda gukina amakinamico gukina amakomedi ariko tubikorera mu tugari biriya by'urubyiruko nyine. Rero ngeze i Kigali numva nshatse kuzamura impano mbaza nimero za byakunuka turavugana na waranyakira tumaranye iminsi rwose itari mikeya. Ariko iyo nyina ndishima nkumva ndanezerewe nkumva ibyanjye byose nabihagarika ariko nkwikinira. Ni ibintu ukora ukunze. Nkunze. Ntabwo yakora kubw'amafaranga cyangwa se iki. Oya nawe yabikubwira tubanye iminsi rwose myinshi ndabikunda cyane. Ko bigoye kubona umuntu uri macuwa mukuru nkawe ukunda sinema cyane. Biragoye ariko abanyempano turiho. Turiho hari ubikina agira ngo abone amafaranga ariko jyewe iyo bibaye ngombwa nta mafaranga mba nshaka gusa yaza nayo yaba ari meza ariko bibaye ngombwa nabikina ari ugushimisha umubiri cyangwa kuzamura impano. Wow, biranshimishije cyane kubona umuntu ukunda sinema kuri urwego. Yego.
aha twibwire noneho ugeze kwa byakunuka ubonyine unikiye ikintu cyagutunguye ugeze muri sinema mbere ya kamera wabonaga bimeze gute okay twebwe yine mbere nago twakinaga nakubwiye nyitangira ngo twakinaga amakinamico yerekeranye nibyo n'insanganyamatsiko babaga baduhaye ariko ubu iyo ngeze imbere ya kamera ikintu cya mbere byakunuka wenda nzamushimira yanyigishije nk'ubu utabona ndi nari kureba muri kamera twarabitojwe icyo kintu cya mbere abanza kukubwira kwirengagiza kamera yuko iri aho rero nibwo bwa mbere ngize ikiganiro byanunguye yuko umuntu ashobora ngo kuvuga ngo areba muri kamera byanunguye kuko twebwe twamenyereye gukina wirengagije yuko kamera iri iruhande rwawe rero ikintu nashimira byakunuka arimo aranyigisha gutinyuka kwiyumva ko nanjye nshoboye mu bintu byerekeranye na filime nkashaka kuzagera kure nakubwiye ngo amafaranga yaba meza aje ariko ufite n'impano aha uyu urebye sinema nyarwanda urwego igezeho cyangwa se uko muri gukina ubona yagutunga yego yagutunga cyane kubera iki dore nk'urugero wenda ubona itunzeho gato abantu n'icyitegerezo kuri njyewe okay ikintu cya mbere cyemeza ko ishobora kugutunga tujya tureba abantu ba seburikoko ba bina intare y'ingore si cyo kibatunze se nta kandi kazi bagira cyane cyane iyo wageze ku rwego rw'uko bagushyira kuri kontra gusinya kontra uba wagakwiye kuba wakwicara hasi ukarya amafaranga yose ni mararyoha aha wawo aha mbonye mubonye muri kwa byakunuka ukinana na bijiyo bica bijiyo bica bimeze gute bijiyo bica rero bijiyo bica ndashaka use nk'utanga ishusho ya bijiyo bica hari abantu batamuzi ni muntu ki ameze gute ubundi wo ukuntu amubonye mbo bijiyo bica bijiyo bica bwa mbere na mbere twakinanye i Bugesera uzayibona aho bituma yanjye amenaho amazi y'inyama n'inamba agasengere k'umukara biranambabaza cyane nshaka no kubivamo ngenda avane mva ntabwo ari nuko jyewe nyina ati we ya ni uko nyine tugomba gukina twerekana live apana ibintu bya montage natashye nuko inyama dore ko nta n'imyenda nari najyanye bwari ubwa mbere dukinanye nari nzi ko atari butuka w'amazi birangiye hanjye amazi seve byarambabaje cyane ariko nyine nza kwakira yuko bije bija twagiye dukinana igihe kinini ankubita ankubitira inyama mbega bije bija twaramenyanye ariko navanzemo no kumukunda tubwire rero bije bije wamukunze gute bije bije rero ntafatika cyane cyane yuko atanaboneka cyane ibyo bija umuhamagaye kenshi kandi mukunda mushaka mukumbuye mukorana birangira umukunze ariko ntafatika iyo uvuze ngo ntafatika ushatse kuvuga iki bigaragara ko hora igihe cyose muhamagaye abambwira ndi kuri tere nkagerageza kumubwira ni nyirabusya mvange wenda nimero akaba yanayibagiye nkagerageza kuyimwibutsa ariko bijya bija ndamukunda naramukunze ukunze igisaza kimeze kuri gute bijya bija ntabwo ari umusaza wese kandi bijya bija ni umusore cyane w'imyaka 29 iyo nazi ko ari nk'umusaza w'imyaka nka 50 bije bije ni umwana w'umucyana naramukunze nanjye nizaza namukunze nyine ubwo niba tuzakomeza gukundana tutabonana nawe nanjye mbizi urateganya gukora iki kugira ngo wumve ko basi nyine umwereka ko umukunda kumwereka ko umukunda rero keretse nk'ubu ntabwo duheruka gukinana iyo twakinanye nibwo mba mbonye umwanya ariko nawe akaturangiza gukinana ahita ajya ahandi hantu urumva aba ashakwa cyane ariko nyine bijya bije nabuze uburyo namufatiramo namwandikiye kuri watsapu ntiyansubiza ndamuhamagara aho ndi kuri tere mbega uburyo ushaka kumufata ni gute ntabwo nyine nanjye ndimo ndabitekereza nkumva biransize ariko ujya kuvuga ngo abagore ngo nta muhungu wagucika umushatse yagucika mu gihe zakubwiye ngo nta mwanya afite
cyangwa atanagukunda adashaka no kugukunda erega umuntu ukunda nago wabagukunda yeso bo aguhaye umwanya n'icyo amukorera ama umwanya tubwire n'ibintu bitatu amukorera nyina guhaye umwanya akamugwa wenda ijoro rimwe ngo murare ahantu hamwe umwana uracyari umwana mugaye kintu kurukundo uracyari umwana urukundo umenye utarahura ndare twarakunze turakunda na n'ubu turakunda urumva bije bija ahantu namenye ko nta mwanya abona twavuye gukina ima yanjye tuza muri taxi ariko ubwo akajya tubwira ngo ntagire umamagara kuko abantu yo umamagara bahita ngo yongo dore wa musaza bije bija ntabwo bakiriwe abari bije bija usanzwe rero akanga yuko abantu bamumenya kunywa akunda kugenda yambaye ingofero arayikuyemo yambaye neza rwose ari umwana w'umusore ubwo rero bije bija kumufatisha ubwo nyine nzashaka umwanya nigire Musanze umuhate uko abana ndumuhate nawe azagera rwo moto aseka bose ngongo ngo mbira n'ikintu wakora umuhungu ukamufatisha ukavuga ati ngenda mufasha aguhaye umwanya umuhungu rero ukarara n'ahantu hamwe umuhungu cyane cyane umufatisha nubwo wenda nakunze bije bija umufatisha kumwereka ko gusambana atari ngombwa kuko nangira navuze ngo urukundo nyine rushobora kuba rwinshi cyangwa rukaba ruke rero rushobora kuba rwinshi gute rushobora kuba rwinshi njye narabigize ruba rwinshi rurantaguka urugiriye nde ni kera narakundanaga uretse ubungubu ndimo nshaka utuntu tw'udukundo nyine tw'udusigazwa ariko narakundanye ndasara wa mwana w'umuhungu banze nyibwiye bigiye bijya none uhita ubwira kuri iyo sitari y'urukundo ukuntu byagenze n'abandi bantu bamenye uko bazajya bitwara mbo rero wenda aho ngereya ndi gukundana gakeya kuko namenye icyo bita urukundo icyo ari cyo namenye iyo wakunze umuhungu cyane aguca amazi cyane cyane niyo umuhungu wowe wakunda umukobwa cyane ukabimwereka ukamwandikira ukamubwira ngo urare neza ngo wihute ngo aguca amazi nyine yumva ko agukeneye cyane ukeneye nawe yishyiraho garade ukavuga uti tu ahazaza nshakira azaza mpamagara niyo mpamvu ibya bije bije utari kubitindamo cyane ntabwo ndi kubitindamo cyane kuko ntaboneka rero ubwo ndaje si naramukunze nyine mbona nta mwanya ndashaka umusaza tunganye imyaka ndisazije wamukaraze kuri za mvanye akumva ndazimukaraga maze namubonye nzazimukira Musanze nzazimukira uzimukarage azi gusa byawe azimuha nazimuha nazimuha bije bije ni umwana rega mwiza nyine ngiye nshaka ndabure zimukaraze ni iki wamukorera wenda atarabona nk'umuntu rimwe ko yikubwira ngo ni umwana uri umwana nyine nk'iki nyine umwana atarabona uri umwana kuri njyewe ndabyumva umwana kuri njyewe niyo mpamvu tutatinda mu by'urukundo kuko urukundo ruraryoha sinzi niba warakunze tugiye kubyinjiramo kuko wambwiye ukunze umuntu urababara tugiye kubyinjiramo cyakunyihera background y'urukundo rwawe nyine ukuntu byagenze wari ufite umugabo ubi muratandukana nabyumvise kwa byakunuka ikiganiro kiriho abamukurikira baze kujyaho barebe mbwira watangiye uvuga ngo mu kiganiro bavuze ngo ntago uri single mama ntago uri umufiyemeri uri iki uri umupfakazi ntabwo ndi umupfakazi uri mariye ntabwo ndi mariye rero nanjye ntabwo nzi ikintu ndi cyo ndibana umuntu wibana rero ntabwo nzi icyo bamwita umupfakazi aba yarapfushije umugabo fiyemeri aba yarabyariye iwabo ibindi ni bike waje wabwiye rusinga mama izo ugira abana ngira umwana umwe nabivuze ku kiganiro ubwo uri single mama ntabwo nzi ko ari bwo babita umubyeyi udafite umugabo ubwo ni ibyo reka tubishakire iyo utari umudivorose
ni divorce ni iki ni divorce euro mu divorce ugaba ndukurikira baza kutubwira single mama no mu divorce aho bitandukanye muri comment twibwirire duhere tuhe background y'urugo rwa ukuntu byari bimeze cyatumye mutandukana iki okay nge nabivuze mu kiganiro icyatumye dutandukana nabivuzeho cyane yarafuhaga kandi urabibona sindi mukuru wo gutabwa sindi na muto utegereje gukura ya ndi hagati rero we jyewe nakunze ubona nikinira amafilime nakunze kuba menyanye n'abantu benshi cyane benshi cyane ariko we ntabwo wabikundaga agashaka ngo ngende hazi nkore ibyo ashaka kandi ntabwo byakunda bivuze ngo uko arazi ibanga wiyifitiye yabaga tazumvisha ibanga ryawe abandi bantu wenda niko yabitekerezaga ariko njyewe nabikoraga nk'umuntu ubikorera umugabo wanjye ntabwo rero numvaga ko birenze bishobora kuba byarenga ku buryo umuntu ashaka kubigenda none se ntabwo wigeze na rimwe ujya kumvisha undi muntu ku ruhande rero ngo mubishwanire ari byo biba byatumye rero yafuhaga by'amafuti ntabwo yigeze amfata ariko wabikozeho oke ntago waba ufite umugabo ngo ujye kumuca inyuma ntago bishoboka icyo waba ugiye gushaka so utaboraneye iki experience ariko umva icyaje kwikuturamo experience se umugabo aba azifite aba afite uko akora kandi bikakunyura rero ikintu cyambabazaga ubundi umugabo wanjye yarafuhaga cyane hamwe twajyaga mu misa tutakwicara hamwe kumwe umuntu agenda n'undi akeri ntabwo twatandukanaga twavanaga mu rugo tukicara hamwe tukajyana guhazwa naba nahagijwe ibyo bikaba induru mu rugo tukagenda tugatongana kubera ko itahagijwe ubwo ari ibyaha wishinja ubwo nyine warasambanye icyo kintu tukirirwa tugitonganira bukira ngo sinahagijwe guhazwa nabyo ko yezu ahabwa umuntu witeguye nabyo bigira agahato kwirirwaga dutongana tukaraba dutongana kuko ngo ntagije ngo ubware ibyo nikeka ibyo rero ubwo mutangiye kujya mushwana mupfa ibyo ngibyo dupfuse mu by'ukuri nta kintu wishinjaga njyewe nta kintu nishinjaga cyakora nigeze kubikora rimwe ngira ngo kuko yari yarashyizemo ubwoba ambwira ngo umuntu ngo yasambanye ngo umugabo we ngo arabimenye wagiye gusuzuma koko kazi ari kumenya ndagenda ndabisuzuma ndagaruka ndamubwira harya iyo umuntu yasambanye wabimenya wese warabibajije ngewe mvuyeyo ngewe ngo nabimenya ngo nabimenya ari itakuma cyane nabo bahiye narasetse narasetse ngewe umuntu yasambanye ari umugore ngo umugabo we ngo aramusuzugura ubwo nyine ngo nubikora ngo nzamenya ko ngo nzabimenya kuko ngo uzabanza ku mutima ni ntabwo wizi nicyo kintu yagenderaga mbese kamubwire iyo ugiye wenda ku ahandi wumva hari itandukaniro uhita wumva njyewe ntabwo nagiye ari uko nshaka itandukaniro nabikubwiye neza nagiye kugira ngo ndebe koko niba ari kamera afite zikoreda irashyizeho ikimenyetso kuko atabimenyesa kuko atabimenye nyine wowe tubwire wowe ugiye ugarutse mu gihe ugiye gukora sex ntabwo nyine ntabwo wari ufite ubwoba nabwo wageze nta cyahindutseho gusa nababajwe nuko nakoze icyaha wahemukiye ubusa gusa njyewe nari ngamije ibintu bibiri gukora icyaha hari icyo ukora icyaha ukabumenya ngo ni icyaha ko ukoze icya kabiri nari ngamije kubimenya neza yuko ibyo bintu nari bimenya abivanye ko ntagiye na hafi none se nimba atarakuryohereje wari kumusoza ugoze ko wakuryohereza njyewe nta kindi nabikoreye ntabwo nagiye mvuga ngo ntabwo ndyohereza oya yindi bose yakoraga ibyo ashoboye nkumva nibyo ahubwo nagiye ngira ngo ndebe ko koko azabimenya iyo ugerayo bikaryoha kurenza ibyo usanzwe wari kugaruka
ushobora kuba hari abantu ibyo nibyo mwibwira umuntu wese ntago asambana kuko ari ingeso oya ahubwo arusambana kubera afite ubukene ashaka amafaranga nicyo nashatse kukubwira ari usambana ashaka ibyishimo ari usambana rero ari ibintu nyine wumva ko yakora buri gihe abishaka ese ari umugabo n'umugore we muri gukora imibonano mpuzabitsina uryo hanini uryoha cyangwa uryohera uryoherwa ninde biterwa uryoherwa kurusha undi bo umu njye nkanjye tujye tu baca umugani ngo utera uburezi arabwibanza rero ntitukavuga abandi ko ntabwo tuzi ibyabo tujye tuvuga ibyacu njyewe iyo nkoze imibonano mpuzabitsina n'umuntu nshaka nkunda nkabijobije umufashe mufasha ni ukuvunira mwevi ni ukuvuga ngo rero ushobora njyewe ngenda ryoherwa cyane ryoherwa cyane ku buryo rwose nakwikundiye ebana rwose mba numva ari icyangombwa cy'ubutaka wakimuzanira ukakimuha ubuzima bwanjye nakwitanga nakwitanga ariko tukabikora no reka nkubaza akantu nakuyeho kamera umugabo uryoha n'umeze gute ntago ndamenya ubwoko bwe umugabo uryoha ni umugabo mwishimanye mwishimanye wakuyeho kamera iyo nakuyeho kamera abakuri cya Afrimedia Rwanda rwose babyumve kamera nayikuyeho urabeshya nyine njye nyibwirira umugabo turi kuganira gutya iyo nayikuyeho umugabo araryoha wa mwana we umugabo araryoha nyine tubwira aryoha gute iyo ugiye kintu umugabo akora ukahita uvuga ati aranyemeje uyu nguyu njye ni ibanga uyu nyine tubwire n'abandi babimenye rega izi ntungo ziri gusenyuka nk'uko nabibonye mu kiganiro ngo urukiko ni urukiko rw'ingo ni urukiko rw'ingo kibera kuri cano ya byakomoka yego ni nyakuvuga cano y'umuntu kuko tuba turi gusapotingana nk'uko twabibonye nabibonye ari urumva tubwire nyine umugabo ugira n'ubumeze gute we ku giti cyawe ni icyo kintu umugabo akora ukaryoherwa ukavuga ati wawu uyu nguyu ni inka nayimuha mwabana mwe ntabwo mushaka kumenesha ibanga ntabwo tukumenesha ibanga ariko se reka mubwire dutinya kubivuga urumva ariko ugasanga abantu babiguhindukira kujya kubikora ku ruhande ugasanga nk'umukobwa ngo ntabwo wazana puridanse wowe ugiye kuryamana n'umugabo wakwitwaza puridanse njyewe mu rugo mba nzifite rero wari umukobwa uvuga ngo kuzizana ngo ni ubuturage ngo uramubonamo yari niba avuga ngo kuzitunga ngo ni ubusambanyi ushobora kuzitunga gusa mu rwego rwo kwitegura ko isanisha ushobora kiriya ni igikorwa kiba pa kikubita kibangura kandi utubwira ko atari wagikora neza niyo mpamvu tuba tugomba kubivuga rumva tugomba kubivuga kugira ngo abantu babyumve bamenye uko babyitwaramo rero njyewe ntabwo nkunda kuvuga ibijego wowe ntabwo tuvuga ibijego turavuga mu kinyabupfura nk'abantu bakuru turi abantu bakuru tubwire wambaye iyo ngongo umugabo uryoha ngo ntukuze iki ngo ntubigenje ate hari uburyo bwinshi umugabo ashobora kubikoramo nubwo yaba abizi ariko utamukunda ntabwo byashoboka akagukoresha ibintu byose yanakuguriye ya mwami rwose pe mwami ishimanye ariko ukumva wapi nyine urumva umuntu wundi udakunda icyo agukora cyose ntacyo ubona ko ari cyiza ariko n'igihe umuntu wamukundana umukunda pe mwagera mu buriri akakubwira ati ukavuga ati ayayayaya ngo ni ukurubona ari uruje ari urusore ni ukubona ari ikigabo n'isura gusa ugasanga eda hari abagore urumva ubakunda biro byo kumena amazi yego
hari abakunda gusakinga gusakinga no kukonka mu gitsina ari hari nyine hari ibintu byinshi tubwire n'ibintu bitatu akorera umugore akishima umugabo umugabo akorera umugore akishima bo umugabo hari abakunda ko umugore abajya hejuru ariko njye nago mbikora oya hari ababikunda bo hari umugore nawe ukunda yuko bamena ayo mazi urumva nanjye natangiye nkubwira ngo biterwa n'uburyo mwishimanye n'umuntu wari we nawe dushobora kwishimana ibyo byose bikabaho kandi tutanakundana uziko abantu bakora ibyo bose uziko badakundana ndabizi niyo mpamvu natangiye mvuga ngo urukundo rwabaye rukeya kuko mushaka kubikora umunsi umwe mugaherukanira naho ubwo rero ntabwo ushobora kumenya igishimisha umugabo abagabo bose se bamenya ibibashimisha wazatagangara ubwo nyine ibanga ni ukubanza ukamenya uwo mukundana kundi yego ukamenya ngo muranakundana byenyewe ariko hari ibintu wenda tuvuge wenda kubaza iby'abagabo wabimenya nyine ntabwo wabimenya ko ntabwo bose bakubwira ngo byagenze gutya cyangwa se iki tubwirewe ku giti cyawe muri rusange wenda mwaye n'abagore bakunda iki mu buriri abagore abagore rero ikintu kibashimisha muri biranga bitatu tuvuze ikintu kishimisha abagore kumukora ku mabere kumukora ku ibere kumushyira ururimi mu gutwi hari n'izindi karese nyinshi zishobora gutuma umugore yishima zirahari ariko hari n'igihe umugabo atazikora kandi mugakora sex ikagenda neza gusa se waba umanutse nk'amatungo bikwita bibangura bigenda biterwa n'uburyo mwiyumvana namo none se mwinywehe agacupa ibyo ntanye mamuvite kandi ntege mamwivite urumva hari n'igihe mubyuka umwaka bazindutse twakoze iki icyo twabikoze ugasanga rero bibaye urujijo ubwo noneho turuka na zanda zitateganyijwe zitateguwe niho turuka na za ndwara ukuvuga ngo ibyo mwana mwakoze ntabwo niba byakozwe cyangwa bitakoze ubwo rero abantu bajye bitonda abantu bajye bitonda twigendere uwatandukanye n'umugabo rero gute oke nuko mwari mubanye gute twebwe mu rugo twari tubanye neza neza cyane urugo rwacu rwari intangarugero urugo rwacu baruvuga mu kiliziya rwose bavuga ati iriya kupfura iragahoraho ariko batangajwe cyarabatangaje cyaranabatunguye mwagiye kwaka gatanya oya na n'ubu na n'ubu ntabwo turajya kwaka divorce bivuze ngo muracyatekereza nyine n'ukuntu mugira mugahura no ntabwo bishoboka twebwe twatandukanye umunsi umwe biba finali ntabwo uragira ngo wicare ngo umugore na rimwe ntibishoboka turanahura tukabisikana gutyo umwe agatana undi agahita ntabwo ujya umutekereza negative kubera iki se utamutekereza nk'umuntu hari ibintu byinshi yankoreye bituma ntashobora kumutekereza mwabanye igihe kingana iki bityo twabanye imyaka itandatu nta mwana twabyaranye nta mwana mwabyaranye uwo ufite n'uwo mugabo n'uwundi twabyaranye muratandukanye si wagira na gato ngo utekereze uvuga ati basi mbabare uzo ndebe oya wowe ntabwo bishoboka ubwo mwabanaga gute mu nzu se umuntu mwatandukanye kuri urwo rwego twebwe twabanye neza ariko mu gutandukana kwacu habuze umwe uca bugufi twese twakomeje imitima ni ukuvuga ngo ari we yanze kuzakuzabimbaza ari njye nanjye maze namusaba ubwo rero nguko uko dushobora kuba nta n'ahandi hantu tuzahurira bivuze amuhuye akagusaba imbabazi byakunda ntabwo byakunda ko narangije kujya mu zindi mu bindi kuko umugabo wanjye ntiyankundiraga kujya gukina filime hari n'igihe najyaga kwa byakunuka namucitse nihishe abantu bakamubwira ati dore umugore wawe asigaye akina filime bikamutungura ariko twagera mu rugo zikaba zanduru tugatongana 90 igashira kandi igihe nkaba nishakira kwikinira filime rero hari ibintu byinshi byagiye binandukanya nawe kugira ngo mbone ubwisanzure mbone perite y'ibyanjye mbese ubwisanzure ashaka bwari ubuhe ubwisanzure nashaka uhure n'abandi bantu ni ukuvuga ngo ubwisanzure nashakaga
kwari kujya aho nshatse ibyo ntibyashobokaga mu tubana kwari kuvugana n'uwo nshatse ibyo ntibyashobokaga tubana mbo kwari gukora ibyo ikintu ntekereje ntago byashobokaga twajyanaga iwacu tukagenda twicaranye mu modoka imwe ku ntebe imwe mbega yari afite ibintu yihariye ibyango bugiye utazabujyana ahandi utashobora nta n'undi wabishobora ibyango bugiye utazabujyana ahandi ubwo se nananiye kwitwa nyiraburyo nitwa nyirabusimbange yari azi imvange ukuntu ziryoshye imvange zawe yari azi ukuntu ziryoshye yaravugaga ati akubita imvange ubundi nzi guteka urumva akarya imvange ubundi ugahita umwuhagira akanoga akazajya koza ikindi kigabo sasa njyewe kubeshya yarafuraga byaha atari ijana ku ijana nyine urumva ni uko yagukundaga cyane ese buriya niko nicyo bivuga buriya ni uko yagukundaga cyane ese wafana umuntu gakunda ntabwo ari icyo bivuga nigeze kumva ngo mwabanye mu nzu amezi atatu nta kintu na mba umva imbabura twari twarazimanitse ngo mwarabica rwose nta muntu n'umwe ukeneye undi niwo rero twahereyeho dutandukanye inshuti n'abavandimwe uzabasuraga se nta muntu muri amezi wadusuraga mwarabakwepaga ni ukuvuga ngo niyo nabaga ndi ku gasozi ndi guseka nkunda guseka nkagera hafi y'urugo nahitaga amera nk'umuntu batamutse umuti urura ahita amiya famiye iyo zakubazaga se mubayeho gute mwabigenzaga na n'ubu hari abataramenya ko twatandukanye nyine ubwo ni kwa kundi ngo zubakwa ikintu cy'uko zubakwa se ugifata ngo tucyumva gute uko zubakwa uko zubakwa ni kumwe umuntu yihanganira umuntu muri byose twebwe rero twatandukanye buriya hari ibyo tutabashije kwihanganira wakigiramo inama abantu se kucyubahiriza uko zubakwa nagerageza kuko nanjye urumva ntabwo wajya korora inkoko utaratunga n'umushwi icyo nshatse rero kuvuga ni iki kugira inama abantu uko zubakwa nazibagira ariko njye ntabwo nubatse ntabwo nyine birashoboka kuko ufite egisipiriyanse ushobora kuvuga ati bino sinabyihanganiye ariko bishobotse bino wabyihanganira ariko tukiri aho mbona ubuzima bwo kwibana njya buraryohera wowe urakwiryohera ni umuriro ujya ubona uko ubishaka njyewe ubwo si ubwo waba wabakiye ndi munsi nyine ni nyine kuko urumva iyo ushatse ibintu bigenza ute wibana ni kimwe n'uko n'ubundi wabishaka kubana n'umugabo kumubana mu bwati reba ukuntu turebe ukuntu atari hafi se atari hafi ubwo atari hafi nyine ubwo ujya kwiyaranja ni uko rero nanjye ntiyaranja ariko ngo bafite bakapu bafite bakapu wedi wedi we ntabwo umusonga hamwica umwanya munini ariko abagore tumenya kwihangana twebwe ntabwo dupfa guhita tugenda cyane nk'abagabo umugabo washakiye kurongo ahita agenda ariko umugabo ashobora no kwihangana icyo rero mwabwira abantu bihanganira abagabo babo gusa ndabona umugabo ufaha nk'uwanjye wenda n'abandi bafite uburyo babanyemo ariko bihangane jye sinabashije kwihangana kuko sinabishobora abandi rero icyo nabwira bihangane umugabo wese arafuha nta n'umuntu udafuhareka ariko bitandukanye n'uko babyerekana bitandukanywa n'uko umuntu amarangamutima ye afite uhageze ufite iyerekwa se hari itambutsara cyangwa hari uwashyizemo kandidatire ahubwo batambutse cyane cyane ahubwo byihuse bagire vuba ndimo ndarenga niyo ndarengerana biteguye kumva ko izo mvange ndazisya rero zisye neza uzibaye neza imvange rwose ndi standi bayi ko zisya ku rugendo ndagira ngo uvuge gato ku rugendo rwawe rwa sinema ubabwira n'aho filime yanyu bayibona andeni tugane ku musozo urugendo rwanyu rwa sinema aho bigereye aha ndishima urishimye
ndishima iyo ndi muri sinema nakazi ngera ka buri munsi ndakagarika nigira kwikinera yakunuka atari bumembe na kibazo ariko nigire kuri temba numva ari byiza kuko bituma umenyekana cyane cyane nkandi tuntu twakinanya na byakunuka twinshi turebaga kubera ngiye kuko abantu benshi turaziranye awomba awumorera aho nagenze nk'iwacu nk'abantu baba muri Mozambique barambwira ati watubwiye aho mugeze tukakureba kuko bambona bankumbuye bavate ebana kabisa asa reka nkwibariza akantu gato yakunuka ko mbona kine filime zibi cego zine z'abantu bakuru uriya nako najya agira gutya akakubwira ati warebye ukuntu ngenza nanjye nizo nkunda byakunuka rero ukuntu abakinnyi ba filime tumera benshi bazi yuko iyo turangije cyangwa turimo dukina dusambana oya ko niko nashaka gusobanura yego iyo turimo dukina umva ko biba bimeze tuba turi gurupe aruba ari kuri tele hari n'ababa bategereje guhabwa igihe bazazira gukina kuvuga ngo twaje twese mwaje mwese twaje twese niba ari abantu 15 ari uri kuri seti urumva nta muntu ntabwo twese twajya kuri seti abo rero batarajya kuri stage baba barimo bahabwa amabwiriza y'ibyo bari buze gukina uri tere aba yageze kuri tere nyine agiye gukina abandi bari mu cyumba cyangwa n'ahandi kenshi tuba turimo abenshi baba barimo banateka abandi bababwira abagiye gukurikiraho nuko nta mwanya rero wo gusambana tuba dufite gusambana nta ndwara icyo tugenza rwose rero niyo mpamvu mbikubajije abantu benshi bakunda kwitiranya bakavuga ati sinema music itangazamakuru nyine abantu dufite hano duhura na media ngo turasambana ngo barimo ubusambanyi bukabije cyane noneho ngo na za ruswa z'igitsina ngo zisigaye zirimo cyane ibyo bintu nyine nibyo nashakaga ushyireho umucyo rero bashyira imitima hamwe keretse ahantu byakunda keretse mwavuganye mukahurira ahandi hantu mwibusoje filime ariko rwose muri mu hantu hamwe muri gurupe ntabwo byashoboka nyine ubivuze ubwo abari uburaya busanzwe barimo bakibyitira ari ngo ni urukundo ruri egisipuresi rwihuse kuko bitubangura ako kanya ruhita runarangiye kandi muhoreje ukamubaza ngo ubundi ni witwa wapi ntabwo yabikubwira nyine ndavuga ejo mushobora guhura mwarangije kubikora akakoza wagiye witwa ariko urwo rukundo ntabwo ari rwiza njye namwe nshaka umuntu dukundana byimbitse ariko ntabwo abantu bashoboka kubera ntabwo abantu bishoboka ubusanzwe bitashoboka impamvu si uko ndimo niga gukundana yakundanye ibyo bintu ndabikora ariko ntangazwa n'uko umuntu mwaba mwaragiranye ibihe byiza adashobora no kuguhamagara wabyumvishe urukundo ruri wowe wowe ushobora guhamagara utibimeze gute cyane cyane yuko mugiye kubikora hari ibintu aba yakwijeje iyo rero mwamagaye ntuhita akuraho telefone wabyumvishe kuba arakaye niyo mpamvu rero urukundo njye nabaye nduhagaritse ngaho nguko rero ubwo nyine ufite iyerekwa naritambutse kabisa rwose ndi umumama nkeneye umuntu twasazana mwasazana byakunuka rero ntako bijabija nagere vuba bijabija arimo arancika aramba ku mutima cyangwa yibereka utundi twana noneho nanamuvuyeho naramukunze birarangira ndamubura ndashaka umusaza tunganye imyaka cyangwa undi utagishaka kubyara cyane cyane yuko nanjye imyaka amaze nabyarane myinshi bishobora kuba byararangiye kukize nta cyizere ufite ko wabyara icyizere ni uko mfite imyaka myinshi ariko urukundo ntabwo rugendera ku myaka nanjye nicyo nshaka icyo nicyo wisabiraga abantu yego abashaka kugusapotinga bakubona gute
ukoresha imbuga nkoranyambaga? Mba kuri WhatsApp. Dushyira nimero ya cyangwa nimubwira uzayidusaba tuzakubwira. Uzayinsaba, uzayibasaba muzambwire nyiboherereze. Nta kibazo. Yesu, wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu kuri Afrimedia Rwanda. Namwe murakoze. Yes guys, turagushimiye cyane wakomeje gukurikira Afrimedia Rwanda kuva ku itangiriro kugera ku musozo. Witeka akomeze aguhumugisha.